Munyemerere mbabwire transfer igezweho muri aka kanya. Munyemerere rwose mbabwire transfer ikomeye cyane mu ikipe ya Rayon Sport. Nk'uko nagiye nkomeza mbabwira mu biganiro byagiye birangira, ababashije kuba babikurikira, niba kandi nawe utarabikurikira, ugende ubirebe rwose, ubibone neza cyane, urebe transfer zakozwe kuri uyu munsi. Ahubwo munyemerere mbabwire transfer ikomeye cyane bwa mbere cyangwa se bwa kabiri mu mateka, ikipe ya Rayon Sport igiye kuba yatunga umwarabu ukomoka mu gihugu cya Maroc. Nyuma y'umusore bita Youssef Rharb, hagezweho uyu musore rwose ugiye kuba yatizwa na Rayon Sport. Na Rayon Sport bagiye kuba bayitiza umukinnyi. Ni ikipe ikomeye hariya muri Maroc, ni ikipe rwose y'ubukombe, ni ikipe bose barayizi, bayita Raja Casablanca. Byarangiye biri official, yamaze kuba yabemerera rutahizamu ukomeye, ariko bivugwa ko nta mwanya abona muri hariya rwose mu ikipe yabo rwose. Niyo mpamvu byatumye bamutiza ikipe ya Rayon Sport mu masezerano bari bafitanye n'iyo kipe rwose ya hariya muri Maroc. Ikipe ya Rayon Sport iri buze kuba yamwakira mu gicuku, kuko arahagera isaha y'isaa 6 z'ijoro, nibwo araba akandagiye rwose hariya i Kanombe. Abakunzi ba kipe ya Rayon Sport, muze kuba hafi y'uyu musore, muze kuba mwamwakira hariya i Kanombe. Rwose ikipe yanyu ya Rayon Sport ikomeje gukora agashya, ikomeje kuba yakora akantu rwose, igiye kuba yakongera kuba yatunga undi mwarabu. Dore niba nta kipe yongeye kubikora, ni nawe uzaba uri muri iyi shampiyona yacu Rwanda Premier League rwose. Ni nawe rwose uzaba urimo w'umwarabu, ni nawe uzaba ufite uruhu rujya gusa n'urw'abazungu. Reka tube twababwira izindi transfer, tuve kuri uyu musore. Ariko gatoya tutarava kuri uyu musore profile ye ihagaze ite? Afite ibitego 7 mu ikipe yakiniraga hariya muri Maroc, ndetse n'imipira itatu yavuyemo ibitego. Rwose imyaka yo ni 26, yavutse mu 2000 rwose nibwo yavutse. Uyu musore Ibrahimu Konate, ni Ibrahimu Konate rwose. Uyu musore nubwo mumureba gutya, mumureba uyu ntasanzwe, kuko ikipe ya Rayon Sport yiboneye umukinnyi ukomeye cyane, kuko uyu mukinnyi ikipe ye yamwimye ikipe yo mu cyiciri cya mbere hariya mu Misiri, yibwira ko rwose yamaze kuba yamutiza ikipe ya Rayon Sport yo mu Rwanda. Reka nze kuba nakubwira byinshi kuri uyu mukinnyi nari ngiye kuba nababwira. Bamwita Chimanga Chirembi, uri kuvugwa mu ikipe ya APR, ariko ni amakuru yo mu bihuha cyangwa se ni amakuru avugwa nk'ibihuha.